Peter na Peace barakundanaga cyane. Peter akundaga Peace cyane. Ndetse yewe yaramwubaga cyane kuko yifuzaga kuzamukira umugore akamurerera abana, akaba mbese akaba mama w'abana biwe. Peace nawe yakundaga Peter kuko yumvaga ari umwe mu bantu beza kandi bamukunda, bamuhesha n'agaciro mu bantu bose yari abanye nawe. Ibintu byarakomeje, baragumya barakundana. Peter yakomeje kujya ahereza Peace utumana dutandukanye tumwe na tumwe ariko duciriritse cyane. Peace nawe yakundaga Peter ndetse yakundaga n'utumana yamuhaga, ariko Peace yari afite umutima wo kutanyurwa. Igihe cy'umugo byari mu gitondo, Peter yafashe telefone ye aramuhamagara, mva namureba ntabwo iri gucamo. Nuko guhita amwandikira amubwira ati, "Sheri, ndakwinginze uyu munsi duhure tuganire, ndagukumbuye cyane, ndumva nakwifuza guhura nawe." Peace aramushobora ati, "Yo, byiza cyane, nanjye nifuje guhura nawe, ubwo turaza guhuraza kumbwira aho turi buhurire n'amasaha." Agisoza kumwandikira, Paul yahise amuhamagara amubwira ati, "Peace, amakuru." Peace amubwira ati, "Ni meza." Paul arongera ati, "Peace, urabizi ndagukunda cyane, nifuje guhura nawe uyu munsi, kandi muri iyi minsi ifite kuzajya hanze muri misiyo z'akazi, wakihangana umunsi tugakora ko ari ibintu byinshi by'imitunganyo nshaka kugusigira." Peace yaratekereje ati, "Nibyo koko Peter arankunda kandi aranyubaha, ako Paul akunda kumpa ibintu byinshi. Iyi nzu ndimo ni Paul wayimpaye, iyi modoka ntunze ni Paul wayimpaye, ndetse yewe na telefone ntunze ni Paul yayimpaye. Reka nongere nandikire Peter mubwire yuko ngize ikibazo Pauline arwaye, ngiye kujya kumusura, maze nze guhura na Paul uyu munsi, maze ongera nyihera utumana twiza, ubwo nyine Peter tuzahura ubutaha." Peace yandikira Peter aramubwira ati, "Peter, umbabarire cyane, tugize ikibazo Pauline ararwaye kandi abuze n'inshuti yanjye ikomeye, ubu ngubu ngiye kumusura, wihangane tuzahura ejo." Peter yaramusubije ati, "Yo, ni ukuri Sheri, nicyo kintu ngukundira, ugira urukundo kandi wita ku bantu." Igihe cyarageze Peter aratekereza ati, "Ni ukuri ko Imana gahunda y'umunsi irapfuye, reka nandikire Peace mubaze niba yageze yajya amahoro." Peace yaramushuje ati, "Ni ukuri nagezeyo amahoro, ahubwo ndi gupanga kuzagaruka ejo mu gitondo ikigoroba tugahura." Peace yahise atekereza ati, "Ubwo bipfuye rero, nifite gahunda yo kubwira Peace ko ndambiwe kuba mu buzima bwanjye nyine, twapanga gahunda y'ubukwe ndetse yewe akazambera umugore, tukabipanga vuba cyane, ariko ubwo byanze reka nihangane mu maso y'igicamunsi nze kujya kuruhukira muri Bright Hotel, ndaza kwicara iruhande rw'irembo, maze amahumbezi araza kuba nkubita, ndajya mwandikira kenshi mubaze, ubwo nyine ubutaha tuzahura, ejo tuzahura." Paul nawe yahise yandikira Peace amubwira ati, "Peace, uzirikane ko turi buhuriye muri Bright Hotel saa 10:00. Peter arajya yicara muri Bright Hotel kuva saa 9 kugeza saa 12:00. Igihe kigeze, saa 10:00 zigeze, Paul yahamagaye Peace aramubwira ati, "Peace, wagezeyo?" Peace aramubwiye ati, "Oya, ntabwo ndagerayo, ariko mu kanya ndabanje." Paul yahise afata imodoka ajya kuzana Peace mu rugo. Bakihagera, agisohoka mu modoka, yahise akubitana amaso na Peter. Peace yahise agira isoni cyane. Peter yarababaye cyane, aricara amera nk'umuntu w'igishushungwa kuko yarayobye ibintu bimubayeho. Barakomeje baraganira we na Paul, Peter yicaye aho ngaho barimo bararebana. Saa 12:00 zigeze, Peter yafashe ibyo yari afite byose arasohoka aragenda ababaye cyane. Aravuga ati, "Uyu mukobwa anyeretse koko atankunda, kandi anyeretse ko andya arya, niyo mpamvu nanjye mu buzima bwanjye ngiye kumubwira ko atagomba kuzongera kumpamagara, ntazongere no kugira ikintu na kimwe ambwira, anyibagirwe nk'uko yibagiwe ibere rya mama we." Agisohoka, Paul yabwiye Peace ati, "Uriya muntu murazanye ko nabonaga kureba cyane." Peace amubwira ati, "Mu ntabwo muzi, ubwo buriya yankunze kubera ko ndi mwiza." Paul amubwira ati, "Sheri, nagiraga ngo uyu munsi musaba akantu gatoya, wambore uyu munsi tukaryamana, urabizi ko ndi umuntu, ndagukunda cyane kandi nawe urankunda." Peace amubwira ati, "Oya, ntabwo niteguye, wakenyese tukazaryamana ariko nawe uri umugore wawe." Impamvu Peace yamubwiraga gutyo, ntabwo yamukundaga, birumvikana. Paul yakomeje kumwinginga, angije Peace aramuhakanira, aratsemba ariko yari afite ubwoba. Niko guhita abwira Paul ati, "Ntabwo byakunda." Paul aramubwira ati, "Ariko tukigira ahangaha wahise usa nk'umuntu uhindutse, ubundi ufite ikihe kibazo?" Peace aramubwira ati, "No, ntabwo nahindutse, birashoboka ko ari stress z'imodoka, naje naniwe cyane."
Paul yaramubwiye ati okay ihangane hanyuma rero gahunda yanjye urayanze sindayanze pe Paul yaramubwiye ati ubwo ngusabye akantu gatoya ukabukanyine bigaragare kutanankunda mu buzima bwawe unyibagirwe nko kwibagira ibintu byose muzongere kumamagara nanjye sinzongera kuguhamagara Peace yasohoka yirukana ndetse ababuye cyane akigera hanze yese amagara Peter amubwiye ati Peter amakuru Peter amubwiye ati urambaza iki umurwayi warurwaje nyine namubonye kandi umubwire ko mukunda cyane hanyuma se arakize se gusa ndakwinginze umbore ntagara kukubwira nawe sinshobora kuzongera kuvugana nawe wonyeretse ko nyine nta kintu maze imbere yawe wanesheje agaciro ubwo nyine ubaho kandi ugira urugendo ruhire Peter yahise amukupa cyane Peace yarababaye cyane yabuze kuburabura na Peter Isomo ry'umunsi mu buzima bwawe ujye umenya ko urukundo rutari amafaranga ahubwo urukundo ari umuntu utazirukanira twinshi